ameze nabi cyane bari bamukase zose gena araryiboneye rwose bataramushya mu gitambara byari biteye ubwoba cyane byari bikabije cyane aha duhagaze ni mu murenge wa Musheri nkuko mubibona iyi nyubako iri inyuma yanjye niyo nyakwigendera yarasanzwe akoreramo ubucuruzi umutsi kuwundi kuri ubu ngubu aka gace karavugwamo inkuru mbi kuko uyu musore witwa Gavenza abagizi banabi baje muri iri joro bakamwica ndetse bikaba bivugwa ko bamuciye umutwe nkuko biri kugarukwaho na bamwe mu baturage babashije kumugeraho nitwa kura dusengete honesite ko inkuru y'uyu mwana tumaze kutuyimenya mu masaha 5 hagataho ngaho ko bamwishe kandi bamuciye zose twateje umurondogoro nese ibona umwana muto wa imyaka 19 bamwishe ntacyo tuzi bamuzizaga hari umwana dusenga mu itorero rimwe mu bagaturike twavuga ngo bamujijije iki ko natwe tuvuye guhenga tukumva ngo bamwishe bamukase zose yubitsinda sanga mbonye murasungira ubwo bamutasubira inyuma niruka yewe nahageze nko mu masaha ineza mu gitondo nanje kujya kabenza wa imande yo kwa mwemezi tugiye kumva twumva umukobwa ukorera mu kabari aravuze ati wa mwana w'iryanga mu kabari baramwisha mu sirikare ubwo ni kara ya yesivaho tuzatwirukanka duho turahurura dusaba ko baramwishe dusanga bamwisha urubozo byamenyekanye mu masaha saa ine zuzuye bamuciye dosi usibye imana byonye kuko yarababaje cyane none se muntu warubarambuye amaguru yose ntago rwose byari bikaze nta nubwo umuntu wamenya ngo ni umuntu kuko twageze n'amaraso y'uno nta kindi gikomere yarafite aya bari bamukasane ku byari bibabaje nawe niho watenyuka kubere buri umuntu kuko nange ndumva ntaramera neza kandi namubonye bukeye Bamwe mu baturage kandi batuye muri uyu mudugudu by'umwihariko muri aka gace kabereyemo ibi byago bakomeza kuvuga ko uyu muturage atari uwa mbere wishwe n'abagizi ba nabi akaba ari nabo bahera basaba inzego z'umutekano ko zarushaho gukaza umutekano by'umwihariko muri santere izwi nko muri gatandatu nyine ntago ari uwa mbere uyu wenda ni nk'uwa gatatu ariko hari n'akana baherutse kwica barakajyana bakajugunya mu muhanda bigaragara ko yishwe babeshya ko ari imodoka yagize iki yamugonze uyu ni nk'uwa kane ariko ibyo byose bituruka ku mutekano muke abantu bakarara bagenda muri aka gace ntago ari ubwa mbere humvikanye ubwicanyi hari uwo bigeze kwicira hano muri gatandatu muri isanga undi bamwicara ku baporosi bakorera ku cyuma gisya baramutangira baramwica n'uyubishe abo ni bonze abayi wa kangahe ubwo abayi wa gatatu mu bonze icyagakozwe ubuyobozi bwa kabigize mu ruhare abantu bakora ibyo nyibyo bagafatirwa imyanzuro ntabwo ari we wa mbere undi we byagenze nawe bamufatiye hariya ku baporosa yavaga ku kazi nawe baramwica nta nubwo ari umwe si babiri bahora babica gusa bimwe mu byo abaturage bakomezaga gukeka bakekaga ko uyu nyakwigendera ashobora kuba yishwe n'abajura dore ko n'ubundi bavuga ko muri aka gace ikibazo cy'ubujura kirushaho gufata indi ntera umunsi ku wundi cyane birakabije n'amazu bari kuyapfumura n'ibisambarega babonetse njyewe icyo numva ni uko batugarurira babajyanye bagafata umwe muri abo bakamwica imbaga nk'iyi ngiyi nayihari wenda nicyo cyacogoza ibi bintu biri n'ahangaha aya makuru kandi yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Musheri aho yatangaje ko inzego zibishinzwe zatangiye iperereza ndetse kuri ubu bagera kuri bane bakaba bahise batabwa muri yombi nibyo ndayamenye hari umusore warutiye muri santere ya gatandatu basanze yatemwe ijosi so ni ikibazo ubugenzacyaha burimo gukurikirana natwe nta yandi makuru tugifiteho nuko twakibonye ubugenzacyaha burimo burakora iperereza kugira ngo hamenyekane niba bakoze icyo cyaha kuri ubu hari abatawe muri yombi hari abagera muri bane bakekwa bafashwe icyo twabwira abaturage ni ukubahumuriza no kubihanganisha ariko tukanabasaba yuko ibikorwa bibi nka biriya by'urugomo abantu bose bakwiye gutandukana nabyo iyo waba ufite icupfa n'umuntu ntabwo biba bimwamwa kumwambura ubuzima wagira ngo wakegera ubuyobozi kugira ngo bubakirane twavuye muri aka gace umurambo wa nyakwigendera wamaze gutwarwa ku bitaro ngo bajye kuwupima ndetse by'umwihariko inzego zishinzwe iperereza ribu bari batangiye iperereza kugira ngo barusheho gushakisha icyaba cyateye urupfu rwa nyakwigendera dore ko n'ubundi abaturage b'aka gace bakomeza kuvuga ko ikibazo cy'impfu zitunguranye cyangwa se zidasobanutse zikomeje kwiyongera umunsi ku wundi nitwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Nyagatare
Nuwa wabijayi Fion, uwa mkarele kanyagatere mumurenja wa Musheri, mkagare karugara mayambeli. Uvuga kwa kuburu uvungu uwe na wava nimgebe babiri. Bari homo buzima bugoye biturutse kubi nzu basi giyo na wabijayi babo, yarasa kambutse nguka jeko baso banuruko bja jenzi. Wazo mfite, nzi yacho yara gurute, ugo yara guruka mabati garapuma gurika, imvuri guye, tubura hukurja ama, tukaja kurara hanze mumisozi mubaturanyi, tukawasaba kubuvugizi nk'abayobozi kugira ngo dusabire natwe tubona twahenge ku musaya ubukuntu mundeba ndira abana babiri ndi impfubyi n'ibyo kurya tubibona tuvuye hanze cyangwa twabibura tukaryama tunabasaba ubufasha ubuvugizi kugira mu binkorere nimbona kurambika ku musaya byanshimisha cyane. Ibi bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturanyi babo bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo aba bana bashobore kuba basanirwa. Ni ifubye afite imyaka 18 ubwo yinzaragurutse aba bana icyazo akimenyesha ubuyobozi ariko n'ubu nagisuzuye babaha yimvura iguye bisaba kujya kurara mu baturanyi kandi no kurya bajya mbese ni ukurya rimwe mu munsi babibonye cyangwa batayibonye bakabihabwa n'abavandimwe cyangwa baba babibuze bakabura. Rero turabasabira ubuvugizi kugira ngo bagire iki wenda babafashe kububakira inzu nabo babona aho bagira iki barambe ku musambi se babona aho barara kugira ngo ngo natwe biratugoragara nk'imvura iguye ukabona umuntu araje nawe abawe wabuze ubushobozi bwo kugira iki bwo kubagaburira ko tugerageza ko dushoboye rwose tukabafasha. Icyo nasaba ubuyobozi rero nuko bwabafasha bakabazamurira inzu bakububakira bakabasakarira nuko umungu wenda ubutaka bwabuze urabona bajya bavuye mu cyate mbese ni ibibazo byabo babayeho nabi ntabwo babayeho neza kuko niba badafite ahantu bakubita isuka babayeho nabi nuko ujya bavuye mu cyate cyangwa se babihawe n'umuturanyi. Ubwo icyo nasaba ubuyobozi nuko bwabafasha bukabahereza bukabubakira bukabafasha mbese ku buryo bagira ahantu barara bakabaho neza n'abandi baturanyi kuko nabo urumva nta bushobozi bafite bwo kugira ngo nubwo amati bayabaheza ntibabone ubushobozi bwo kubumba ngo banazamure bigurire n'ibiti rwose urumva ko babafasha nkatwe abaturanyi natwe twagerageza kubahereza imigando wenda tukavoma tukabumba ariko n'ubuyobozi bukabafasha kubahereza wenda nk'iryo sakaro wenda tukabasabira n'umuganda mbese wenda ayo mati gabonetse tukareba natwe imbaraga z'abaturage twashiraho murakoze. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubwo uyu murenge wa Musheri kucyo baba bagiye gukora kugira ngo aba bana bashobore kuba basanirwa ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Musheri. Ni Safari Samuel utuye mu mujyi wa Kigali usanzwe gukora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto bizwi nk'ikimotari uri muratabaza. Nyuma yuko kampani ya Spiro ifite moto zitwara abagenzi hakoreshejwe amashanyarazi muteye igihombo nk'uko agiye kubasobanura iby'iki gihombo cye. Njyewe naguze moto nyigurira umuntu wari wayifatiye muri Spiro yafashe moto yitwa Commando. Hari amasezerano bagiranye na Spiro kuko ari moto ishaje yari yabahaye no bagirana amasezerano ko azajya verisi 2500 bya buri munsi. Uwo muntu rero yaje kugeraho yabona moto iramunaniye ntabwo yazamukaga nta mafaranga yakoreraga arangije biba ngombwa kwigurisha. Njye twarahuye turumvikana moto ndayimugurira. Iyo moto rero nubwo nayimuguriye nari nzi ko ari ya Spiro n'ubundi ntabwo ari kwigura bisanzwe ahubwo naguze amasezerano kuko icyo twavuganye nuko amasezerano yagombaga kubahiriza nzajya nyubahiriza mbo n'ikibazo nagize nkajya kuri Spiro nkakibabwira. Ayo masezerano nta kindi yavugaga ko moto umuntu azaverisa 2500 kuzageza ubwo agera ku birometero 150. Ibyo byarakorwaga? Byarakorwaga. Ikibazo aho cyavuye moto akimara kuyimpa nageze ahazamuka yanga kuzamuka. Ngo naje kumubaza se bimeze bite ko moto idatwara abagenzi ngo ibe yazamuka kuva Nyabugogo kugera mu mujyi moto iranga njya mu igaraje biba ngombwa ko nshyiramo kavandarateri muri moto ko nabajije abandi bose bazitwara barambwira ati zino moto zinaho kontorora ntabwo zizamuka shyiramo vandarateri mbona igerageje kuzamukaho gakeya ariko muri uko kuzamuka nakomeje kubaza abantu bazimenyereye barambwira ati rero kugira ngo uzabone kontorora igenda ni uko wazayigura. Nta desenzayigura hehe ati ni ukwiranje nyine ukayitereta ukuntu uzayibona
sanga rero nta soko ryo kugura vandara no kugura controller izamuka nta soko rihari nta nizo nabonye moto rero bigiye cyarageze ishya controller imaze gushya controller ngendagenda ndabaga ati ndagenda nyisunika navuye kibaga navuye ku gisozi nyisunika ndayijyana unyigeze Remera nabasabye dépannage numvaga ku matelefone ngumbabaze dépannage ko yaza kuntwara iyo moto sanga nta dépannage bafite kuba nta dépannage bafite kandi bacuza moto kandi ari na nyinshi z'amashanyarazi zishobora kwikupa umunsi ku wundi iyo ni ikosa rya mbere ngeze rero kuntuza ku biro narabibabwiye barambwiye ati controller ntazi hari ko zigiye kuza narayiparitse ndigendera nayiparitse ku itariki 16 none ndababwira ati iyi moto muyifunge ku buryo mutazongera kunyishyuza 2500 ntabwo ndi gukora biragorana banga kwifunga ariko nkomeza ninginga n'abakanishi mbona barayifunga nta deni nari mbafite hari amafaranga yajya kuri telefone agera ku 45 ngo acunga ngo telefone ngo bashobora gukenerwa igihe bayakeneye none ubwo ngubwo ejo bundi ku itariki 25 nibwo nasubiyeyo maze gusubirayo moto barambwira ngo bayishyizemo controller barambwira ngo nyijyane imasoro ku nganda noneho kuko nari maze kureba maze kuyatsa mbona controller bayishyizemo ariko ndebye muri tableau mbona ntiyaka muri tableau mbona ibirometero ntushobora kubibona umuriro ufitemo ntushobora kubona barambwira ngo hashobora kuba hari agasinga kacomotse bagiye kureba ngeze mu igaraje barambwira ati konteri yarahiye bageza kunshyiramo indi mbona ibirometero byanjye nago mbaga kugenderaho nari mfite ibirometero 199 ni hafi n'icyenda ikibazo rwaho cyabereye nagiye gufata moto ngo nigendere njye mu kazi bahita ko bancaginga 2750 naho ndetse 2500 murabimbaza maze igihe ndakora ni gudepansa amafaranga nirukanka mu bibazo by'iyi moto none murambaza 2500 gute sanga rero bayankase muri icyo gitondo ubwo bayifunguraga nyine ngo ninjyimasoro akomeza agaragaza ibibazo iyi kampani ya Spiro ikomeje kugenda imushyiramo birimo kuba ari kwishyuzwa imisoro n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro Rwanda Revenue Authority kandi iyi moto itamwanditseho icyo nsaba ni uko bagerageza kumpa controller izamuka ngatwara umugenzi nkajya mugeza aho agiye nibidakorwa ingaruka mfite ni uko bari kumbaza 2500 bya buri munsi kandi iyo umuntu abashubije moto ntabwo bagiraho bandika ngo umuntu ashubije moto ngo agiraho asinya ko bayifite cyangwa se ko giye nyifite mfite ibyangombwa kandi ntibagahagarikishije ubu Rwanda Revenue yatubaza imisoro ku nyungu kandi moto itari gukora urumva nta nyungu nabonye ikindi cya kabiri mvuga ni uko bo bafite moto zibanditseho bari kutubwira ngo twigwe abazitwara ngo dufite inyungu Rwanda Revenue ikandika imisoro ngo abari twe tuyishyura ubundi iri mu mazina y'abayobozi ba Spiro ni ukuvuga ngo rero Spiro yagombye kubisora imisoro yayo kuko twebwe iri kudukuramo inyungu 2500 bya buri munsi kuzarangiza imyaka 4 cyangwa se kuzarangiza ubwo rigeze mu birometero 150 ni amafaranga menshi uyakubishije uhita kubona inyungu zabo nubwo wakuramo depanse y'ibyo baduha batiri baduha ntabwo wabura kutabona inyungu bafite none rero abamotari benshi mpagarare n'abandi bamotari bagera kuri 7 nabo bafite ikibazo gikomeye cyane ko babuze aho bavugira ahubwo umunyamakuru adufashe aduhuze nabo turebe ko twabigarukiza hafi intego si ukurega ahubwo intego ni ugukemura ikibazo ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi kampani ya Spiro ntibyadushobokera iyi nkuru tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.